Mana nsengeye igihugu cyacu, ariko mbere ya byose mbanje kugushimira yuko waturinze kuva tukivuka, tukaba tugeze muri iyi saha tugihumeka umwuka w'abazima. Uwiteka uri mu ijuru n'igihugu cyacu warakirinze Mana, none kigeze kuri ubu ngubu abayigituye n'abayobozi bacyo bahumeka umwuka w'abazima. Uwiteka uri mu ijuru rero ushimwe cyane kandi uhabwe icyubahiro. Uwiteka uri mu ijuru rero mu gihugu cyacu uturinde ibigeragezo bitandukanye bikurikira, uturinde intambara, uturinde inzara, uturinde ibiza, uturinde umwuzure, uturinde tsunami, uturinde inkongi, uturinde ibisa n'ibibi byose. Uwiteka uri mu ijuru ubane natwe muri byose Mana igira neza. Uwiteka uri mu ijuru ukomeze kubana natwe, ucyahe umwanzi Satani umucyahishe ya nkota icyaha yaka umuriro, utuneshereze umwanzi Satani watugabaho ibitero bye. Uwiteka uri mu ijuru ukomeze kubana natwe, urera urakiranuka Mana igira neza. Waravuze ngo uzasaba azahabwa, ngo uzakomanga azakingurirwa. Ndagusabye ngo mpe ndakomanze ngo unkingurire. Uwiteka uri mu ijuru mu gihugu cyacu utumeneho imbaraga zawe z'umwuka wera. Uwiteka uri mu ijuru Mana ishobora byose, uduhe Mana imbaraga zo kugukorera. Mana igira neza, ahasigaye nawe umanuke ubane natwe muri byose. Mana ishobora byose, abe ari we utubera ingabo idukingira. Mana igira neza, Uwiteka uri mu ijuru nk'uko warinze abakera abe ariko natwe uturinda. Mana igira neza, warinze Saduraka na Meshake na Abedenego mu rwobo rw'intare, nako warinze Saduraka, Meshake na Abedenego mu itanura ry'umuriro, urinda Daniyeli mu rwobo rw'intare. Uwiteka uri mu ijuru ni benshi warinze ba kera. Mana igira neza, wabakoreye ibikomeye nk'uko wabakoreye ibikomeye natwe dukorere ibikomeye. Uwiteka uri mu ijuru rero muri iki gitondo cy'umugisha, muri aka kanya Mana igira neza, ni ku itariki 14 z'ukwezi kwa kane umwaka w'2025. Abantu bagiye mu binyabiziga bitandukanye ndabasengeye, nsengeye Uwiteka uri mu ijuru abari mu ndege, nsengeye abari mu modoka, nsengeye abari kuri moto, nsengeye abari muri gare ya moshi, nsengeye abari ku magare. Uwiteka uri mu ijuru bana natwe, cyaha umwanzi Satani umucyasha ya nkota cyaka umuriro, uheze abazimu n'abadayimoni baroha ikuzimu. Uwiteka uri mu ijuru manura imbaraga zawe zikongora zitwika ibitagushimisha byose. Mana igira neza, ucyahe Satani n'ingabo ze, mucyahishe ya nkota cyaka umuriro, uheze abazimu n'abadayimoni baroha ikuzimu, utwoherereze ingabo zawe z'abamarayika batacu tugote. Uwiteka uri mu ijuru ntacyo tuzatinya kuko turi kumwe nawe. Mana ishobora byose, ukongore ibitagushimisha, uneshe Satani n'ingabo ze, umanure inkota yawe ityaye. Mana igira neza, turwanirire Mana igira neza, utwongerere imbaraga. Uwiteka uri mu ijuru buri wese umurinde Mana igira neza. Nsengeye abarwayi bari mu bitaro, Uwiteka uri mu ijuru nsengeye imfubyi n'abapfakazi, nsengeye abatagira shinge na rugero, nsengeye abababaye Mana igira neza. Hari benshi babuze ibyo kurya Mana igira neza, nabo ubasanga ubagereho. Hari benshi bafite uburwayi budakira Mana igira neza, babere umuganga, ubabere dogiteri w'abaganga bakire. Uwiteka uri mu ijuru hari benshi bagiye kugerwaho n'ibibazo, barinde ibibazo Mana igira neza. Uwiteka ukiruta byose, twese Mana igira neza, nsabye yuko waduha iherezo ryiza Mana ishobora byose. Mu gihe tuzaba tutagihumeka umwuka w'abazima, uzaduha iherezo ryiza, tuzabashe kubana nawe. muri cya gihugu cyiza wasezeranyije abizeye. Ngaho Uwiteka uri mu ijuru rero, abafite amasezerano ndayasengeye Mana igira neza, igihe nikigera uzabasohoreze. Ngaho Uwiteka uri mu ijuru rero, turindire u Rwanda rwacu n'abarutuye, urinde n'abayobozi b'igihugu cyacu. Uwiteka uri mu ijuru mbigusabye nizeye izina ryawe, ushimwe cyane kandi uhabwe icyubahiro, urakoze none n'iteka ryose Mana yacu rero, amen.